Tubahaye ikaze abakunzi ba channel ya Nutritionist Leah turabasuhuje nk'ibisanzwe muri kumwe nanjye mfite Yesu Leah uyu munsi tugiye kuganirira hamwe uburyo bwiza umuntu ufite ikibazo cy'umuvuduko ukabije w'amaraso uburyo agomba kurya tuvuga yuko umuntu afite umuvuduko ukabije w'amaraso iyo ibipimo dupimisha ari hejuru y'ijana na makumyabiri ku gipimo cyo hejuru hasi akaba ari hejuru ya 80 icyo gihe abatangiye kugera mu cyiciro cya mbere cyo kuba afite umuvuduko ukabije w'amaraso ariko noneho iyo igipimo cyo hejuru kigeze ku 140 icyo hasi kiri kuri 90 icyo gihe noneho umuntu abatangiye icyiciro cya kabiri cyo kugira umuvuduko ukabije w'amaraso icyiciro cya gatatu ni igihe noneho umuntu ageje mu 180 ku mubare wo hejuru ndetse umubare wo hasi ukagera hejuru y'ijana icyo gihe noneho ubwo biba ari ibintu byo kwitondera cyane kuko niho biba bishobora guteza n'izindi mpanuka nko guturika k'umutsi ndetse n'ibindi bibazo murumva rero ko kugira umuvuduko ukabije w'amaraso si byiza iyo tuvuze rero ngo umubare wo hejuru nicyo gihe umutima uri gutera cyane cyangwa se igihe umutima uteye nibyo byerekana umubare wo hejuru noneho hasi byerekana igihe umutima uruhutse cyangwa se hagati yo gutera k'umutima rimwe no gutera bwa kabiri hagati muri aho ngaho bwo umuvuduko w'amaraso ubugenda gute rero imirire ifite ikintu kinini ishobora guhindura ku muvuduko w'amaraso hari ibiryo bimwe na bimwe bishobora kongera umuvuduko w'amaraso ndetse hakaba n'ibindi biryo bishobora gutuma wa muvuduko ukabije w'amaraso ugenda ujya ku murongo ikindi umubyibuho ukabije ushobora kongera umuvuduko ukabije w'amaraso kandi kugabanya ibiro nabyo bishobora kugufasha mu kugabanya umuvuduko w'amaraso rero tugiye kurebera hamwe ibiryo ukwiriye kwirinda mu gihe ufite umuvuduko ukabije w'amaraso ndetse turebe n'ibiryo ugomba kwibandaho mu gihe nabwo ushaka yuko umuvuduko wawe ugabanya ikintu cya mbere ugomba kwirinda nuko ugomba kwirinda ibintu birimo umunyu mwinshi umunyu mwinshi hari uyu munyu dukoresha mu buryo bwo guteka ariko harimo n'ibindi bintu byinshi bigira umunyu uba warongewemo cyane cyane bikunda kuboneka mu byo twita processed food. Processed food ni ibiryo biba byaracishijwe mu nganda noneho bikagira ubundi buryo babihinduramo cyangwa se bikagira ubundi buryo bagenda babihindura uburyo byari biteye. Dufate nk'urugero ibiryo bishobora kubonekamo umunyu mwinshi dushobora kubonamo sauce tomate dushobora kubonamo ketchup amasardine ama sausages ziranyama uzabona zidapfa kandi zari zikwiriye gupfa akenshi ujye umenya ko zirimo umunyu mwinshi kubera ko umunyu ufasha mu gutuma ibiryo bidapfa rero uzasanga mu biryo byinshi cyane tugeze no kuko ku amasereyare aba pakinze ariya umuntu ashyiramo nk'amata gahita arya ibyinshi birimo umunyu mwinshi kuko uzatuma bidapfa ibyo biri mu bintu bya mbere ukwiriye kwirinda kugira ngo umuvuduko wawe ugende ugabanuka ujya ku murongo ikintu cya kabiri ugomba kwirinda ni ibintu birimo kafeyine ishobora kuboneka mu ikawa ubushakashatsi ku ikawa bwerekana ibintu bibiri bitandukanye ubushakashatsi bumwe bwerekana yuko ikawa ishobora kuzamura umuvuduko ukabije w'amaraso ariko ubundi bukerekana ko hari abantu bamwe na bamwe kawa idatera ikibazo ariko ibyiza ni kuyirinda kuko we ntiwamenya ngo uri mu kihe cyiciro ikindi hari n'ibindi bintu bishobora kubamo kafeyine twavugamo ama energy drinks rero byagaragaye yuko iyo umuntu afashe kafeyine byibura umuvuduko w'amaraso we uzamuka byibura mu masaha atatu kandi ikindi kafeyine ibishobora gutuma imitsi itemberamo amaraso yacu isa nk'ikomeye igatakaza bwa bushobozi bwayo bwo kwidirata cyangwa se kwiyoroshya mu gihe bibaye ngombwa urumva ko rero si byiza ku muntu ufite umuvuduko w'amaraso yuko yimenyereza ikoreshwa ry'ikawa riri hejuru ikindi kintu ugomba kwirinda ni inzoga alcohol
zishobora nazo kongera umuvuduko ukabije w'amaraso, kandi twabonye ko zishobora no kongera ibiro, cyane cyane zikaba zakongera ibinure ku gice cyo kunda. Ibyo ni bimwe mu byo ugomba kwirinda mu gihe ufite umuvuduko ukabije w'amaraso. Noneho rero mu mirire yawe hari ibiryo bishobora kuzagufasha mu kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso. Ikintu cya mbere gifasha ni ukwibanda ku mboga ndetse n'imbuto. Imboga cyane cyane z'ubwoko bwose kandi z'amabara yose. Ugakoresha iz'icyatsi, ugashyiramo iz'umutuku nk'inyanya, ugashyiramo za karoti z'umuhondo, ndetse ukagenda ufata amabara yose agiye atandukanye. Ibyo bizagufasha kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso. Turaza kugenda tuvuga zimwe ziri specific zagaragaye ko zishobora kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso. Aho harimo nka beterave, hakabonekamo inyanya, karoti, brokoli, epinari ndetse na seleri. Izo mboga zagaragaye yuko zishobora gufasha mu kugabanya umuvuduko w'amaraso. Zimwe zifite ibituma imitsi isa nk'iyoroshye, amaraso agatemberamo neza. Ibyo byose bishobora kugufasha mu kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso. Ikindi cya kabiri, ugomba gukoresha imbuto zimwe na zimwe. Aho tubonamo nk'imineke. Imineke ifitemo potassium iri hejuru cyane, kubera ko potassium nayo ifasha mu kugabanya umuvuduko w'amaraso, kuko ukora ibyo twita sodium potassium, bikaba kuri equilibre. Iyo sodium iboneka mu munyu iri hejuru, bituma wa muvuduko wiyongera. Ariko iyo potassium ije nayo ikaba nyinshi, bituma wa muvuduko usa nk'ugabanutse. Rero tubona yuko iyo ugabanyije sodium ndetse na bya bintu biba mu munyu mwinshi, ukongera ahubwo potassium ifasha mu gutuma ya efe yagombaga guterwa n'umunyu cyangwa se na sodium, bituma bijya ku murongo, wa muvuduko ukabije w'amaraso ukagenda ugabanuka. Potassium rero ishobora kuboneka mu mineke, ariko inaboneka cyane muri za mboga twavuze, cyane cyane imboga z'icyatsi, harimo nka brokoli n'amayepinari ndetse na dodo. Ibyo byose bishobora kubonekamo potassium iri ku rugero rwo hejuru. Gusa ku bintu bikungahayemo potassium, ugomba kwitondera kubyihata mu gihe ufite ikibazo cy'impyiko, cyangwa se mu gihe umuvuduko wawe ukabije w'amaraso waba waraguteye none kugira ibibazo by'impyiko. Mu mbuto rero, izindi umuntu ashobora kwibandaho, tubonyemo imineke, harimo watermelon irimo ibyo twita lycopene nziza, ishobora kuboneka nk'iboneka mu nyanya. Izindi mbuto zishobora kugufasha harimo amaronji ndetse n'indimu, ibyo dukubira hamwe mu byo twita citrus fruits, zikunda kubonekamo vitamine C nyinshi, ndetse zikanafasha mu kurinda yuko amaraso ashobora kuvura. Iyo amaraso avuze, umuntu afite n'umuvuduko ukabije w'amaraso, bishobora gukora utubuye tugenda tugafunga imitsi, noneho bigatuma amaraso atagera mu gice runaka cy'umubiri, cyangwa se bikaba byatera guturika k'umutsi bitewe na ka kabuye kari karimo, kandi amaraso akagumaza agapusa ashaka yuko gahita, bikaba byatera guturika k'umutsi. Ikindi kintu ushobora kwibandaho ni utubuto buto cyangwa se ibyo twita seeds. Seeds zishobora kugufasha rero mu kugabanya umuvuduko, harimo izo twita chia seeds. Mu kiganiro cyacu gishize twazibonyeho, tubona n'akamaro zifitiye umubiri. Ikindi ushobora gukoresha inzuzi, yaba inzuzi zikaranze cyangwa se ifu y'inzuzi. Izindi umuntu ashobora kwibandaho, tungurusumu, tangawizi ndetse na turmeric. Ibyo byose bishobora kugufasha mu kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso. Gusa ntago bigomba gukoreshwa cyane cyane ku muntu watangiye gufata imiti igabanya umuvuduko ukabije w'amaraso, kubera ko biba bishobora gukora kimwe n'imiti imwe n'imwe ifasha mu kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso. Niyo mpamvu mbere yuko ukoresha tangawize, tungurusumu na za turmeric, ni byiza kwegera muganga akagufasha kumenya imiti ufata ndetse n'ibyo bintu ko bitatuma noneho umuvuduko ukabije w'amaraso yawe ujya hasi cyane, cyangwa se umera nk'aho wafashe imiti inshuro ebyiri.
ikindi kintu ushobora kwibandaho mu mirire yawe ni porici. Porici nayo igiramo fibers cyangwa se udukatsikatsi twiza dushobora kugabanya ibinure bibi mu maraso ibyo twita cholesterol, bityo bigashobora gutuma bigabanya n'umuvuduko ukabije w'amaraso. Icyanyuma nacyo ugomba gushyira mu mirire yawe ni ibintu bikungahayemo omega 3 fatty acids. Omega 3 ni ubwoko bw'amavuta meza ashobora kuboneka mu mafi, olive oil ndetse no muri avoka. Izo omega 3 zifasha rero mu kurinda imitsi, nazo zikaba zafasha no mu kugabanya cholesterol mu maraso, ndetse zikaba zafasha no mu gutuma imitsi ibyagiye bifatamo imbere bigenda bigabanukamo, bityo bigatuma amaraso atembera neza mu gihe ufata omega 3 zihagije. Kwa bahitiyemo bimwe na bimwe ushobora gushyira mu mirire yawe ya buri munsi, bityo bikagufasha mu kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso. Gusa tubibutse yuko mu gihe ufite umuvuduko ukabije w'amaraso kandi ufite n'ibiro byinshi, icya mbere nacyo ugomba gukora ni ukugabanya ibiro. Mu gihe ufite ibindi bibazo byihariye cyangwa se waratangiye gufata imiti y'umuvuduko ukabije w'amaraso, ushobora kutwegera tukagufasha mu kunoza imirire yawe, ndetse waba ufite n'umubyibuho ukabije tukaba twagufasha kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso, ariko kandi tugendeye no ku komiti ufata, kandi tunagendeye no ku myaka yawe n'ibindi bibazo waba ufite muri rusange. Nari kumwe nanjye mfite Yesu Leah nk'ibisanzwe naho ubutaha.